ashobora kuza dusinziriye, ashobora kuza asanga uri muri bwa busambanyi, ashobora kuza asanga uri gutuburira abantu, ashobora kuza asanga uri kwesikoroka mu buryo bugiye butandukanye, ashobora kuza agasanga uri gukuramo inda, ashobora kuza agasanga uri guca inyuma uwo washatse, ashobora kuza agasanga muri bizinesi zaho uri gukora amafaranga uri kuyatwara, ashobora kuza agasanga uri gutukana, mbese azaza nk'umujura ntawe ubizi. tube maso. Imana itubabarire, Imana ikubabarire, hanyuma wongera ugarukira Imana. Ntabwo nzi ukuntu wari uri kwitwara muri iyi minsi ya none, ntabwo nzi ibintu bigutwaje igitugu, ariko Data wa twese mwiza aravuze ngo azaza nk'umujura, aravuze ngo azaza bari gukora amakwe, turi mu mpeshyi, ashobora kuza no mu kwa munani, aravuze ngo azasanga turi guhinga, turi gushakisha ubushobozi, azaza nk'umujura, nta muntu n'umwe uzi igihe azazira. Hanyuma jyewe nawe reka tube maso, Imana itugire neza, kandi Imana yacu ikomeze idushire ku rugero rushyitse. Birashoboka yuko wagiye ugwagwana mu bintu bigiye bitandukanye, mu byaha byinshi by'urukozasoni, ntabwo ari ngombwa kubyaturira kuri pano, wanabyatura nibyo, ariko ikibabaje muri iyi minsi ya none, abantu turi kuza ku ma YouTube, nibyo turi kuza dusenga, turi kuvuga ngo Imana itubabare ABCDFG, nyamara tukabisiga ku ma live, ntitugende ngo dukiranukire Imana, ariko ntabwo byari bikwiriye. Hanyuma nakubwira ngo wiyarure, niba uvuze ngo Imana imbabare uyu munsi, ntabwo ari ngombwa ko no mu kindi cyumweru wongera kuvuga ngo Imana imbabarire. Ukwiriye guca bugufi, ariko ugafata umwanzuro ukavuga nti cyane ntabwo nzagisubira. Mavuta y'Imana. Haleluya, ukavuga ngo ndazibukiriye, ntabwo ibyaha nzabisubiraho. Birababaje kuba wajoyininga ukavuga ngo nje kumva icyo Imana ivuga, nyamara aya masaha hari ahantu uvuye mu byaha bigiye bitandukanye, uvuye gushakira inzara umugabo wagushatse, uvuye gushakira inzara umugore wagushatse, ariko n'ubundi ukajoyininga kubera ko ari ku mihanda nyine, kubera yuko nyine wayifashe nk'ibintu bisanzwe. Ariko nagira ngo ubwire ngo wiyarure, kubera ko Data wa twese mwiza arashaka kugenda n'abantu biyaruye, abantu bakeneye kuva mu byaha, abantu bari kubona bakavuga ati iyi si nyamara nubwo nayijeho n'uyu munsi nayivaho. Mbese ntabwo uri kubona abantu bari gupfa benshi cyane, abantu bafite imibiri igiye ari myiza, barimo baragenda bagapfa ku mfu batari biteguye, mbese ukumva ngo umuntu arapfuye, urupfu rw'amarabira. Mbese wowe iyo usigaye muri iyi si, ntabwo uvuga ngo reka maranire gukiranuka nzataha ijuru nibura. Nimba waragerageje gushakira muri iyi si, ugashaka iby'imitungo yose, hanyuma ukabigeraho ntibiguha amahoro, mbese ntabwo ubwiriye guca bugufiya ukavuga ngo reka niyarure, hanyuma nzataha kiriya gihugu cyo mu ijuru. Nagira ngo ubwire ngo ibintu byose wabonera muri iyi si ntuzabona ijuru. Nagira ngo ubwire ngo nta mumaro ukubyuka mu gitondo ushakisha, kubyuka mu gitondo nanjye nshakisha, nyamara wabigeraho y'umwaka ukavuga ngo nzagera kuri ibi ngibi, ariko n'ubundi sitiri ukaguma ukiranirwa ukora ibyaha uko wishakiye, uzana abantu benshi mu byaha nk'aho wabazanye kuri Kristo. Nagira ngo ubwire ngo ntabwo ijuru iryo ngiryo ryo ntabwo uzaribona. Uko biri kose uzaba umusitari muri iyi si, uko biri kose tuzagukomera amashyi muri iyi si, ariko nagira ngo ubwire ngo biragatsindwa. Birababaje kuba twagukomera amashyi muri iyi si, tukavuga ngo pasitori azi kwigisha, tukavuga ngo abantu basenga bagira ubuhanuzi busohora, ariko mu ijuru kwa Data ntuzaboneke, sinzabonekeyo, biragatsindwa. Hanyuma muri kino gitondo ndakwifuriza gukorera Imana ikiranukiye, kugira ngo tuzabane muri kiriya gitaramo cyabe nifuza kuzakibamo. Hanyuma nawe mwifurije kuza mu gitaramo cyabera. Imana yacu tugire neza, turi mu mwanya wo kubwira Imana ngo Mana we tugarukeho, twakoze ibyangwa n'amaso yawe, ntabwo twahagaze nk'uko byari bikwiye ngo tugukorere. Ntabwo nzi ibyo ugendeye muri iyi minsi ya none, ariko ngira ngo ubwire ngo ugarukire Imana, kandi nibyo ku munwa gusa,
ahubwo ufata umwanzuro. Ukwiriye gufata umwanzuro hanyuma ukava mu byaha, hanyuma ukavuga ngo ngenda shikamye ngiye gukorera Kristo maramaje. Hari igihe kizagera ijwi rikubwiriza nturyumve, hanyuma rero ukwiriye wewe ku giti cyawe kwambara imbaraga ukavuga ngo nanjye ubwanjye nkwiriye kwaguka, ariko ntabwo uzaguka utabanje kwiyagura muri wowe. Abantu turi kumwe turi mu mwanya wo kubwira Imana ngo Mana we tubabare. Dukunze gusenga ariko ntabwo dukunze gukiranuka. Biragatsindwa gukunda gusenga, ugakunda kwiriza, ugakunda kublessinga ibicana, ariko mu by'ukuri gukiranuka kukakuba kure. Reka tuganire ijambo ry'Imana riri muri njyewe hanyuma dukomeze, ariko wisuzume nanjye nisuzume. Ese uyu munsi navutse numva ngo Kristo agiye kuza, ariko niba atinze ntabwo urupfu rutinze. Uyu munsi nataha, nawe ejo wataha. Mbese uzataha bimeze bite? Ukiranukiye Imana, nyiranukiye Imana, gupfa nta kibazo. Ikibazo ni ugupfira mu byaha. Iyo kuvuga ngo ngupfira umukobwa ngo udakoze ubukwe ngo udahetse, Imana yitaye ku bugingo. Hari abakobwa benshi bapfuye bakurusha gupuraninga. Ahantu mwari muhuriye uwe kugihumeka byonyine wakakwiye kuvuga ngo ariko nihe mpamvu Imana ikinshigaje. Ukwiye gukiranukira Imana. Papa, ukwiye gukiranukira Imana. Ntabwo ari igihe cyo kubona mu rugo ibintu byose bimeze neza, ufite abaje n'abagaragu, abana bari kujya ku mashuri, kuri kontari y'amafaranga. Ntabwo ari igihe cyo gukora nabi imbere y'Imana, ari cyo gukiranirwa. Ntabwo ari cyo gucinya mwashakanye. Ntabwo ari igihe cyo kugira ngo uve ku Mana, ahubwo cyari igihe cyo kwiyunga n'Imana, ukongera ukavuga ngo nubwo nacitse intege, nubwo navuye mu byizerwa, ukabwira Imana ngo Mana we ndakugarukiye, ntabwo nzasubira inyuma. Kandi hanyuma tujye gusomera Ibyahishutse bya 22. Turasoma ku murongo wa 12, hanyuma turageza ku murongo wa 15, hanyuma turaza gusenga. Ariko wisuzume ku giti cyawe, uvuga ngo ariko nubwo hari iki cyaha kiri kunanira, hari umuntu uri kugikiranukaho. Hanyuma nagira nkubwire ngo nubwo ubona byanze, hari abantu barwagwana akavuga ati nkwiye gukiranuka kandi akabigeraho, hanyuma nawe ukwiye kuba muri uwo mubare. Reka dusenge mu izina rya Yesu. Ibyahishuwe ni ibice bya 22, umurongo wa 14 turageza ku murongo wa 15. Haratubwiye ngo hahirwa bamesera ibishura byabo kugira ngo bemererwe kwegera cya giti cy'ubugingo, kandi banyure mu marembo binjire muri rwa rurembo. Hanze hazaba imbwa n'abarozi n'abasambanyi n'abicanyi n'abasenga ibishushanyo, n'umuntu wese ukunda kubeshya kandi yarangiza akabikora. Imana itugire neza. Ijambo ry'Imana iratubwiye ngo umuntu yiriwe, ngo hahirwa abantu bahiriwe ni abantu bemera bakava kwihagararaho, bakava kwinangira imitima yabo, hanyuma bakava mu byubahiro bafite bagaca bugufi imbere y'Imana, bakavuga ngo Mana we tubabarije. Ntabwo abantu bahiriwe ari abantu bafite ibya mirenge mu bwami bw'Imana, kuko abantu bahiriwe bafite ibya mirenge muri iyi si, bahiriwe muri iyi si, ariko ntabwo mu gihugu cyo mu ijuru bahiriwe. Abantu bafite ibya mirenge mu gihugu cyo mu ijuru, abo nibo bita bahiriwe, abantu bakiranukiye Imana. Abo ngabo nibo Kristo ashaka. Umva umuntu uhiriwe, Bibiliya iri kutubwira. Umva umuntu uhiriwe Imana yacu iri kutubwira muri uyu mwanya. Mbese uri mu bantu bahiriwe? Kuba nitwuhiriwe nahiriwe mu bwami bw'Imana it's zero. Hanyuma wisuzume urebe kuko nimba witwuhiriwe by'ukuri, mbese urahiriwe. Bibiliya itubwiye ngo abantu bahiriwe ni abantu bemera gufura, ni abantu bemera yuko Yesu Kristo ari umwami n'umukiza, hanyuma barangiza bakihanira kureka, hanyuma bakora Imana mu kuri no mu mwuka. Uri mu kihe gipande? Iyi si nibwira twaza igitugu, iterambere ni ryinshi cyane. Kwezi kumwe kurashira haduka ibintu bigiye bitandukanye, ariko urasamara nabyo. Hari igihe biba bitagukwiriye, ariko Mwuka Wera wenyine ndamwinginze kugira ngo aze ku buzima bwawe, hanyuma narangiza akuyobore
uburyo ukwiriye kuba muri iyi si kandi warangiza ukagana igihugu cyo mu ijuru. Biragatsindwa gukorera Imana, ariko warangiza uyu mubiri twambaye gutegeka ukagira aho ukoresha ibyaha. Uyu munsi ukavanga Imana imbabarire, kuwa gatatu ukongera ukora cya cyana kiguyemo, ariko wari ukwiriye kwambara imbaraga zo kunesha. Wari ukwiriye gukiranukira Imana ye, ugakiranukira Imana abantu bakureba n'abantu batakureba, kubera yuko Data wa twese mwiza igihe kizashyikira ashire ku karubanda twagiye dukora bigiye bitandukanye. Hanyuma wiyare nanjye niyarure. Nibyo muri iyi minsi ya none turi gushaka Imana turi benshi. Uyu munsi nta mupagano ukiriho, abantu twese turi kujya mu ijuru. Nibyo rwose tuzi guteraza haleluya, nibyo rwose dukora uburyo bugaragarira amaso y'abantu ko turi kujya mu gihugu cyo mu ijuru, ariko biragatsindwa kuba twaba dukora gutyo. Ijuru ritakuzi, ijuru ritanze, biragatsindwa. Hanyuma wisuzume kandi nanjye nisuzume, hanyuma utazagirwaho urubanza cyagiye. Biragatsindwa kuba idini ryaba rikuzi yuko uri kujya mu gihugu cyo mu ijuru, ukaba uri umukristo w'idini, ariko nukuri utari umukristo ukuriwe kujya mu gihugu cyo mu ijuru. Hanyuma nimba wari hanze muri ibyaha bigiye bitandukanye biratubwiye, uvuga ngo ibi ndabizibukiri. Hari abantu duterera muri iyi minsi ya none banga gutakaza inshuti, ngo ntabwo natakaza runaka. Imana ifite inshuti nyinshi cyane. Uyu muntu umutakaza kubera ko ari kugera mu irimbukiro, ari kukujyana mu byaha. Nagira ngo nkubwire ngo ntabwo Imana izakuburira inshuti. Ukeneye gutakaza inshuti zikujyana mu byaha, inshuti zituma ukora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka, hanyuma ukabwira Data ngo ndakwemereye, nkeneye inshuti z'umugisha ku buzima bwanjye. Ariko uramwigundirizaho ukavuga ati nyamama we nimutakaza ntabwo nzabona rasiyo y'umwana, n'ubundi na se yaranyanze, ntabwo nshobora gutakaza uyu mugabo. Ariko njye nkubwire ngo kuba utamutakaza niko kujya gehinomu yawe, ariko mutakaze hanyuma Imana ntabwo izabura uko ubigenda kugira ngo umwana wabyaye abeho. Abandi bazikuyemo, wewe mera kumutwita uramubyara, ntabwo Imana izabura igitunga uwo mwana wabyaye. Nagira ngo utakubwire ngo takaza uyu muntu, takaza uyu muntu, takaza uyu muntu. Ntabwo nzi nimba ari umusore, ntabwo nzi nimba ari umugabo wubatse utumye aba utuntu tudafashije ko kugira ngo ubeho ugakuma mu byaha, ariko ngo ubwire ngo takaza uyu muntu. Kandi nagira ngo babwire ngo ntandura ivugira ubusa ku musozi. Nagira ngo ubwire ngo wiyare nanjye niyarure. Ukwiye gutakaza umuntu uwo ari we wese utuma ukora ibyaha, hanyuma ukarindira Data wa twese mwiza ukamubwira ngo ndagukiranukiye, noneho nyuzwa n'ikijumba cy'ijana, nyuzwa n'igikoma kidafite isukari, ariko ndabizi ko byose ubifite. Nemeye kuza ku murongo wawe, hanyuma ukabwira Imana ngo Mana we ndakugarukiye.